Cyane rwose, genda uwina. Agana hehe? Kwa Nyiranambara. Eee, Nyiranambara hano kwa Cyumbati muri Tumba? Eh, aho rwose. Cyumbati buriya ni munywanyi wanjye byo mu rwego rwo hejuru. Uri murumuna w'umugore wese? Yego. Uri murumuna murumuna wa w'umugore. Nyiranambara? Yego, ahubwo se muraziranye cyane? Cyumbati? Eh. Ariko nkaba ntaragusura. Igisazi none ndagikizwa. Yewe, izuba riba ryamenye imbwa agahanga sha. Igisazi. Yewe gahwa, urapfuye wowe, urapfuye. Twese ni Urapfuye sha. Hayi. Kabiri, gatatu, kane, gatanu. Urapfuye. Akuse ni mu biki wowe? Keshi gusa. Subaye iki? Urapfuye wowe. Icwa n'iki nyine? Yewe we, ajya kwikubunzamo. Mwese mwihoreye. Ese None kandi ugiye kumbunzamo inka. Urapfuye. Ye, mafi yarapfuye we. Reka mvuge gake, reka mvuge gake. Kafitiye. Arwaye sida. Arwaye sida umukobwa. Sida se umukobwa mwiza nk'uyu nguyu? Ngo iki? Nyirantambara, so baraba. Nyirantambara njye yabwiye yuko arwaye sida. Nyiranambara ko ari uwa Cyumbati, uyu nguyu bahuriye. Urapfuye wowe, Wibeshya, wibeshya. Ubundi iki gisazi Irajoga ni icyahe? ni nk'iy'imisaraba 20 bitewe n'ukuntu bindi hose umudugudu wose ngiye kubikwirakwiza, ndabivuga munyita umusazi. Genda ka Cyumbati arahishije, genda. Nyirantambara yarambwiye ati rero reka mubwire, ngiye ku mujyanama w'ubuzima, ngiye ku mujyanama w'ubuzima, mubwire Oya, ngo yanga gufata wivuga byinshi. Ndagiye, ndakomeje, mwese umudugudu wose ngiye Toka, genda. hariya bariyo. Biturutse he? Okay. N'utagisazi. Ah, nuriya ndamubwiye. Itangazo: wa mukobwa wo kwa Nyirantambara arwaye. Eh, nawe hagarara. Basazi. Hagarara, hagarara nkubwire. Iyi nkuru ndayikubwira sha. Hagarara. Umukobwa wo kwa Nyirantambara kwanza. Hagarara. Ariko mukayise, uzi ko abantu bajya batubwira ngo indera barava, ariko Mafuti uzi ko byakomeje kujagura? Ndabona byarajaguye burundu ahubwo. Mafuti ejo bundi twarahuye atwaye ibintu by'ibifurumba by'ibyatsi, avuga uti se Mafuti byongeye kujagura. N'amashashi Nende. n'amacupa byari birimo. Eh, kigoryi kiwe, aho kose ari mukayise ukuntu se buriya, ahubwo reka ibya cya kigoryi ngo ubona nta kenge habe na Uriya n'umusazi, twagiye kumureka. Jya mureka abasazi basaye n'abasazi bagenzi babo. Ahubwo se yagize ngo se wampaye akanimero kajya tuvugana? Hari ikibazo? Sinuzi sino bara iri hano hepfo, kano kabari kari hepfo ku muhanda? Eh, hariya. Hariya ni iwanjye. Njya mpabona rwose. Njye Mafiyeri ujya wumva nawe ni njyewe, ni njye bavuze. Sinuzi se hano hepfo Mafiyeri ujya wumva hano hepfo kuri kano kabara, aka kabari kari hano hepfo gutya Genda ku kabona muhanda? hajya hirya. Eh. Yego. No ku iseta ni iwanjye. Eh, burya rwose. Ni njyewe Mafiyeri ujya wumva bavuga. Nkumva bahana. Ajya ariko bose baranzi. Njye baranzi. Kuri icyamamare. Wowe Yakira akanimero rwose. kawe reka ngasevinge. Ubundi rero natwe tuvuge uriya Cyumbati ni mu mwanya wanjye, ni hano hepfo nywera na barudomoro, urudomo rumwe uriya nawe ni mu mwanya wacu. Eh, Bose banywera hano iwanjye. Ubwo bivuze ngo tugiye kujya turavugana dusatinge. Icya kikwere nimero, reka ngo uhamagare kugira ngo nawe tubone iyanjye. Kibazo rwose. Kuza kunyandikira. Ndanayifite, ndahita mbibona. Sha. Abaginga bagenda sha. Bagenda banduza umuhanda. Bagenda bawanduza sha. Ako. Bagenda sha, umva inkuru yose. Mujyanama mbese arabizi. Mujyana umva we inkuru y'imamo. Murajya hesha. Eh, wowe, yewe. Eh, ahubwo, eh, yes, nakubonye, nakubonye. Mureke Ikisajya cyawe kigeze mu data we. Gute? Jye nibishakira. Ubundi Urumva? bimeze bite? Imyanda uba wanzanye. Ni imyanda sha. Do, inzira zose baba babyangije. Umva, mujyana. Irimba bafashe umuhanda bakuzuza ibintu by'ibintu. None se imyanda uyizana iwanjye? Eh. Oya, ibi ntabwo ari Bakoze kwa mugani, ndi umusazi. Iyi Kwa utarasararega muganga. wakoraga neza, ibi ntabwo wabizanaga rwose, ahubwo bikiri hariya. Hari ibisubizo yose. Bishyire hariya ku ruhande. Mugerege niganira na mabuja sha. Cyangwa ngo du inkuru inshyushye. Abana nyine, eh, ngaho mbwira. Inkuru. Hajya wowe, jyewe ureba mfite ikintu bita inkuru, ikinyamakuru nyamukuru mu nkuru ivaho cyane irageze, inkuru nshyashya rero igezweho. Eh, cya gikobwa kiba kwa Nyiranambara. Kwa nyina wa murumuna we mumeze nk'inzobe. Habaye iki? Kamwe kanyunyutse gutya, kameze nk'inyuguti ya iyo mu cyapa. Karwaye sida. Ntabwo sha, nanjye nkabikeka we. Buretse. Nanjye nkabikeka karagiye, rumva none wagira ngo Banza se nyumva nyine, nabyumvise. Wagira ngo ni umuhungu afite umujosi umeze ngo sinda kurimbuka ko sha sida mbwira musengereje afite to mvuye hariya hejuru ku ishyamba vuga ngo arwaye sida. Ni inzara. Kuba wanitse inda cyangwa nawe urayirwaye, ubwo uyirwaye ukaba uri gutaranga undi mwana, ukazasanga nawe uyirwaye, natwe tuzagutarange. Nkaba nyanduye se? Wapinga, ceceka rero, ntongere no kugira undi muntu ubibwira. Oya, akubundi iterwa n'iki? Si wowe wirirwa uraryamana na nyina ntambara n'abandi bagore bose muba mu mudugudu? Yewe we, cya Sakindi kigeze kuza kunsura, turaryamana, turara hamwe. Uriya Sakindi nawe aho yari kugera mvi iyo umuntu muryama muraranye Kandi ayigira. Ase none ubu ni ubuki wambaye? Oya sha, ni sitire sha. Umva rero. Ako sha. Nyine umva Arambabaje. nkubwire, ngaceceka rero, nawe tutazasanga uyifite, sibyo? Yewe, ako sha Tutazagutaranga natwe, sibyo? Ikintu kibabaje, aracyari muto. Nabyumve nawe, kandi uracyari muto. Hari igihe dushobora kumva ngo arapfuye, ashibuye ibuno. Iyi rwose disi, ngaho reka nkubwire. Batashibuye ibuno. Genda ufatire ya myanda yose iri hano. Yego. Usubize hariya inyuma y'urugo, sibyo? Yego. Ibindi tuzahura ejo, ndi no kukugurira urwawe. Ntabwo n'umukozi wawe babe igare twagiye. Uracyasaze. Garashya. Uracyasaze. Inzara. Igare rero. Ego, kirimo kunyira, ego, kirimo kunyira igitabo kibuno ndakasa. Umuhungu wanjye arakwica. N'ubundi Arakwicira. Ubundi se amahero. Didiye, Didiye. Kirimo gukira igitabo mu kibuno. Yewe, ngaho Abo, ugendere. uyu munsi ubu ngiye gusari aha, ubu ngiye kujya he aha? Karibu, karibu, karibu. Karibu. Bararitwara. Karibu, karibu. Umushyitsi wanyu, umushyitsi wanyu. Mwara hirya yewe muretse hari inkuru ishyushye nshaka kuguha, ngwino mubwire wowe. Mafuti. Yo. Sinakubujije. Njyewe- Mafuti. Ndeka mubwire inkuru. Ceceka, ceceka aho ngaho. Nuko ko ndabona uri kuza wuhanya aho, ni ubuhoro? Ntuhanye, jye ntuhanye nyirana. Nsobanurira ukuntu ugiye unaranga urwaye sida. Ese kandi Nsobanurire. Ibyo wabikuye ko? Jyewe hariya hepfo Mafuti ansangayo araririmba ngo kwa Nyiranambara hariyo umukobwa urwaye sida, kwa Nyiranambara hariyo umukobwa urwaye sida. Nsobanura rero, iyo wagenda ukabibwira Mafuti ku byanjye koko, ubizi neza ko ari n'umusazi. Erega buriya ntabyo namubwiye. Utabimubwira, none byavuye he? Nyine urabona ko Mafuti aturanye na mujyanama, sinzi ukuntu kancitse, mba ndakavuze, ariko rwose nta mutima mubi rwose, kandi urabizi. Aya nta bya mujyanama rwose, bitabaye ibyo ndakujyana mu buyobozi. Oya, ntabwo wabinkora ibyo. Oya, ndabikora pe. Wagenda uranaranga mu bantu bose kandi ikibazo ari wowe nakibwiye. Umva rwose mukayisenga, mu mwanya nkubwiye, ntabwo ari ukumpanga, ahubwo rwose ndabizi icyo ni icyaha gihanwa n'amategeko, banamfunga ye, ariko rwose ndagusabye do, nciye bugufi, nciye bugufi mana. Oya, reka nkubwire. Kinkoni izamba. Nyine ubwa nyine nkubwire. Ndabizi icyo ni icyaha gihanwa n'amategeko, banamfunga. Uremera ko tubiganira ku buryo ubutaha? Yewe we, nabagize Imana. Nta kibazo, reka tugere tubiganireho ku buryo ubutaha maze wisubiraho. Ntabwo ari byiza, mukanambara. Rwose nta kibazo, tubiganireho, birabyagora. Komera cyumba. Si ikintu kidahura burya mu buzima. Ni iriya nkombe ya ruriya ruzi n'iyi ngiyi. Kubera iki? Kuko ntabwo biteze guhura. Kandi amazi abihuza. Cyangwa uriya musozi wa hariya n'uriya. Nibyo bitazahura. Mva. Yego cyumba. Sinjye wakwise imvange. Yego. Singiye kukugira imvange y'inyama, myijima n'abutumbutumbu n'imvange zisanzwe. Cyane rwose. Ahubwo ngiye kukugira imvange y'ibirayi, ibishyimbo n'ibitoki bivangavanze n'imboga n'iki hahandi. Byagenze gute se? Hahandi. Cyumba. Mva nkubwire wanjye cyane. Yego cyumba. Ntabaze se? Ndashaka ibishyimbo. Ntabazi. Ndashaka ibishyimbo byawe. Aranyishe. Mwantabaye. Cyumba ataranyishe. Ibishyimbo naguhaye. Ibihe bishyimbo wampaye, Cyumbati? Ngo ubijyanye mu Ibihe wampaye, ibihe bishyimbo? Nta bishyimbo naguhaye. Ntabyo wigeze umpa. Nta Cyumba, bishyimbo naguhaye. turabeshya, urabeshya. Nta bishyimbo Urabeshya nawe. naguhaye. Urabeshya, urabeshya. Nta bishyimbo. Ntabyo wigeze umpa. Nta bishyimbo. Mwantabaye. Nta bishyimbo naguhaye, wowe gapfa. Nta bishyimbo naguhaye, wanjye kera. Garuka cyangwa wanjye we burata sa. Buratse noneho nzagufata, noneho nkushwigirize, nkukuremo umwuka. Sawa, uretse tu rusibiraho ruzanyura sa akuruzamu. Ariko rero niyo sibyo ndi kubabwira, ni ukureba agatsinda niyo kaba ari ak'abantu 9 cyangwa 10, noneho mukazajya mubona ubwizigame. Ashwida, n'agatsinda kanjye ni mu Uranyumvira? Utwo twakuye he? Niyo mpamvu igitenge dore cyagusazira, ubu wari kuzakuramo ay'agatenge. Wakaveba iki katumye cyumba katampitamo uri aho wasamye? None se Roza, igikoma kirahiye? Yego, komeza gushyiramo agasukari, ndindire ko gihora ngo mbazanire mu nzu. Eh, niko bimeze. Umuntu akaba kataye umuriro ntaba ari sawa, naho ubundi iyo nama ni nziza da. Sumva ko Eh, ngenda bishyigikiye, wenda naza ndabwiwe na Rudomoro akaza aramyicaye, ntabwo yakinyima. Ugenda uratura make, niyo mwakwishyira hamwe mukaba muratura nk'1000. Isukari byo we. Niko se noneho ako gakomobuzo uri kubaza mukobwa wawe kageze hehe? Kazi kuno ndumva nisonze, mvuye hariya hepfo, ndi kumva mu nda hameze nabi. Birumvikana, yarambwiye ngo amaze gushyiramo isukari ngo kibe kirahora. Kaje nyizane, buretse kibanza gita umwuka, kiracyashyushye cyane nubwo nyibikura ku ziko. Njya agashyushye se kari ko nkunda n'ubundi. Reka nze ndebe. Ubundi se kari agakoma nabonye umukobwa wawe ari gukoroga kangana kuri buriya karaduhaza? Eh, kiraduhaza da. Reka, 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 buriya mbubwire ngewe amajage nk'atatu yewe, ayo ngayo buriya ngira ntambara ndatera. Uko yamuha yose. Nibura n'agakoko kariho udushyimbo, akumbati cyangwa ikijumba ngafatisha. Akoze ko mubyibuha mwariye, ubu se wabimara? Niyo mpamvu agira ibibaraga, nyarumva ngo n'umugabo waraterura akabyimba. Ariko nyirakutumba niyo nkuru. Amajage angahe? Mu cyumba bimeze ute? Ndi yaba ari undi ubivuze nkagira ngo urabeshya. Nta mikino. Reka njyewe amakuru yose mba nyafite, ariko se wowe ntabwo wabonye rudomoro wawe? Wabonye muri buriya bukwe bwa Ruferedi ukuntu yadukojeje isoni? Nako ni wowe n'umukobwa wawe mwatashye mwasebye, yifate. Wabona n'iki wabona? Yarura ibiryo bingana kuriya, nibamuha n'ikiyiko acyanga vubite, batisha intoki, arisha intoki. Nagerageje no kumwegera ngo mbe namukebura cyangwa adaseba, kuko yatwereye byinshi da. We, twebwe na Rozana twe twubitse umutwe. Isoni ngeze harangije. Ntabwo tujya tumureba. Noneho hari abantu benshi twari tuzanye muri buriya bukwe, mana bakamureba bakavuga ati dore se wowe. None se mwari mwatwereye amakesi 100? 100 se? Mwari mwajyanye imifuka y'ibishyimbo Ijana kandi mirongo y'ubusha itanu. imwe gusa. Koko kari nderembya, umva uzi ibintu yakoze ariko. Njye nari nagize ngo mwatwereye nk'amajerekani 100 cyangwa amakesi nagaherekejwe n'amakesi. Ibyaha ni iby'ikibyanga. Dore uriya mafuti duturanye, sakindi ntaherutse kuza kumusura, nawe nkabona arimo ararya. Umva wowe, ari amakuru ufite. Baracyavuga sakindi. Sakindi. Uzi ibintu yadukoreye Umugabo w'umugabo wanjye. Ah, umva. Uracyabara sakindi. Ararya. Reka nzane ahubwo dukorame twinywere igikoma. Gera vuba, gera vuba. Wowe wabimenya. Rozana we, gera vuba twinywere ikigango nyine, ntabwo byoroshye, ararya ararebera ubwoba. Hano ni indwara y'umuryango. Ntabwo mbizi nanjye, buriya Imana None se ntabwo ntizabikemura. bajya bahaga? Bararya nyine ibyo utetse bakamira n'ubu. Oya, ni ugukurikirana neza mukareba ko nta bazimu bari mu nda, ariko baba barabateze. Barabateze ngo n'ibitega. Neza neza se. Akarya ntahaga, ni indwara nimba atari n'ibyo bitega. Dore wowe gufashije. Ntabwo biba byoroshye. Akira wowe mufashije nzane igikoma. Hari na Rudomo nibyo byamugiye. Oya, ngenda nkora muri iyi bakuri. N'ubundi Muganga nabonaga muri ari igikombe. kinini da. Reka nze, nta Humura kibazo. rwose. Aka niko kagihoza neza. Neza se. Isoko turi kubisikana, uri kujya hehe? Ariko hari ibyo ngiye kwireberamo. Nibyo tuza kureba hano mu gikoni. Babeshye se? Acyumbati. Nibura hano bashyizemo gatatu. Aka kantu katari nahora mu jisho. Kandi ntabwo bagera no mu rugo. Dore mbese. Kugira ntabwo uzi kuri nyanambara koko. Izina ni ryo muntu. Ndebe. Humura. Muri abasazi, muri kumva ukuntu urugo muba mwaruteguye. Ndumva ameze nabi. Gutega mbese muzi Oya, urahera. Ubu igihe mwamwicaye mwese muri aha ngaha, ubu se aka kantu bapfa kugira, urabona kankora ye, ubu kankora. Mbonye musaza wa Nyirantambara. Ndarengana, ntaho mba igisambo, ahubwo nteka byinshi abantu bose Agiye kunywera mu isafuriya. Mu isafuriya saka. Ako si umujyano ubu muzamfasha icyo ubundi igihe umuntu wenda yavuga ngo yabesheye umugabo. Nyirantambara nabona ka kandi gakera kabuze. Ariko se Rudomo, ninde wakubwiye ko banywera mu No isafuriya? gutoranya mwe mubyihoreye, wanjye aranabimenye hari uko yabaye. Ukora abagore murashaka. Rudomo, mumfashe, mumfashe, ntabwo byazavamo. Ako se reka nkubaze, iyo utiyubashye wubaha n'abandi. Wambaye mu zuba, wambaye mu maso. Uri kunywera mu isafuriya y'umugabo ungana utyo, w'ibigango bingana gutya. Reba abantu bari aha ngaha. Iyi safuriya yaguzwe nande? Warayiguze. None ko nayiguze, zo kuki Umuntu w'umugabo, nayinywera? ibikombe birahari, uratwimye, dukeneye kunywa Cyangwa nawe. Ahubwo nagusukire amazi. Niba udahaye abandi, njye ntiwanangirira imbabazi. Zana, zana roza ndebe ko yawe. Agushyirire. Ako mujya mugira ikibazo cyo mu mutwaro. Ntabwo. Uri kundarekaho utu dusura utasi, uri kundarekaho mwana. Natwe turi abana. Ntabwo kugira Kandi ikibazo. nshoboye kubakubita. Nanagusomaho nari. Roza, ndavuze ngo rekura. Roza, ndavuze ngo rekura. Roza, ndavuze ngo rekura. Ntabwo tukirekura. Rero mujyanama, aha ngaha niho umuntu akubita abantu bo mu rugo Nabo bose. barahari batubera abatangabuhamya, ntabwo wakinywa. Jewe ndavuze ngo murekure mwese, ndavuze. Mukimenesheje nabahita, mukimenesheje nabahita. Natwe tunyweho. Asaka zishikura wacyo ntaziho umunyagwa kimene kiri kunyotsa, ndakura. Akazi kawe ntacyo turekura, ntacyo turekuza. Barekura mwanyagwa. Yewe. Asana we. Kandi reka nkubwire. Mureke. Ndavuze ngo rekura, ndavuze ngo rekura. Ntingenda intambara yawe. Urabona ukuntu ukimenyeho. Wagiraga ngo Mukameneka inda. Ubu mwebwe mwaje gutuna amavi hano mutegereje iki gikora, babura ubu mwebwe muzaza muburana kwa aka gakoma muba mwateye. Ubu mwebwe ubu muvugishije ukuri, wowe urashinyika ibiki? Ubu ngubu urambwira ngo iki, ubu harimo ibiro 2 by'ifu. Mana yanjye koko, ako se Roza si wayitetse yose? Mwayitetse. Mwayitetse se, ubu hakavamo Buriya yagiye mu gikoni arabanza Yabanje arakina. arinywera. Ndeba igikoma kingana. Ko yungutse ubu mwe naba reka mbave mu maso. Ubu aka kantu katanahora mu jisho. Ariko mana nyagasani, mana, reba nakubwiraga wibera mu mujyi ngo isiko yarananiye, hari ikindi, hari icyo tumaze kwibonera. Ubu iyi nzara ya hano twaza. Rero nuko mbayeho nari nanzanira. Umva. Kada nuko nabaye. Umva mbabwire, nimutambwira ahantu ifu yagiye, niba mwaba mwaziteretse ab'iwanyu sha N'ubundi turabuza urabimenye. guhanga. Utwo nari nararuje, ndajya gushesha ikindi turanywa. Nta kundi nyine twabigenza. Kanakinywere, reka nywe nkinze, reka nywe nkinze, kuko Hari mwebwe igihe nzongera nta nkabona n'ikintu amafaranga. naramura. Hari igihe nzongera. Nta kintu naramura. Nyagasani mana yanjye. Agasa n'iki se, arateka arahaha. Baragenda bavuga ngo iki Kavuga idahiye, kavuga idahiye, kavuga ivumuri. Wagenda unywe, genda unywe. Kagenda uboshwe, ntukanjyane. Ariko mana yanjye. Nawe uraherukira icyo ngicyo. Azongera kugikura he? Hari icyo Hari igihe tuzongera kubona amafaranga ariko. Ngo mawe ngurisha nubwo papa ni mwiza ngaho. Nanjye naje kwicuza nyuma ntabwo Tora nari. kujya gushesha, tora kujya gushesha, turashesha ntabwo turi bane kimwe.